kwagira ntizabatayerira. Yes we. Yese nta bisubizo nigeze mpabona. Mahora nibibazo wajyande mwarimo. Abanyeshuri baturimo ngo tugusubize uyangara. Ese ibibazo bya bitetse wa muntu. Urwana gufasha. Kareka sha, umuntu ufite ikibazo cy'ukuntu ndi butahe mu rugo nta ni posho nzanye. Ku izina ry'Imana umugore aranyuye. Umugore ajya gukura. Uzi ngo umare kure. Siko wagowe. Yesu Kristo. Umugore. Kuva nta mukuri wawe. Umaze nkubita amaturu 40. Yesu we. Nako twaje ku ndege, ntitwaje ku ndege. Uzi umuntu arazi ko twaje ku modoka. Yesu. Umugore agukubita gute ufite imbaraga zo kuri kera. Namukubise igiti uyu munsi umwe ariko bari banyuye. Sekera amenyo yawe ni amasara abwaye nakubwira iki ariko umuntu ijyana imana umugore agukubita igiti arupa jida yo ariko warete kwiyunga ari umugabo mwene wacu ko twanamugira n'inama cyangwa se twari twamaranye n'akandi kazi nka ntore twakabona ubwo wowe tubwira ibibazo wenda waba ufite ngaho gase mbwira iby'akazi wanyamwe ariko n'ubundi burutahemo umugore aranyica ubwo se burebye umwege iyo ntashye nta kintu nzanye ngacyura igiti yanyirukaho ngifite ubwo se wari kuvuga ngo tujya turamubona akazi gute natwe twese twaje ku ndege akazi turagakora njye nabyutse nasenze ubwo se nturi kunutsa umujyi nkata ngo tegeze amasengesho niyo uza gukuramo amafaranga reka none ariko aranyikira mu rugo tukuru kamani uhagarare wihagarare ku byo nakumenyera nawe ushaka boro kubita nyamara nzakora ikintu kimwe si nkibabwiye none ariko nzagikora igiki Atawari ikintu kibi wa muntu. Ujye wihangana ntuzakubita umugore. Sawa mwebwe muzamubibona mwanjyanye. Sha, yewe niko na masai ageze. Niko nabwije cyane. Bwagorobye kandi akazi twakabuze twaje mu gitondo. Yega nawe bawazanye ifuni kandi tera umwako ubutanu ukajyongera kwiga. Wese azanye igito akabonye ubwo yakambye nigende ngiyewe. Sha, sawa igende. Ndagiye mara ngo bari ukanguza sentwa. Umugore mfite none so ni dendo ntabwo ari isake uzi nzara ajya nkubita ninjye umuzi wowe tubyihorere none so ubura taharya aranyica uramperekeza basi ntacyo tugende nkuherekeze ngo gase mperekeze kuko none so si mukire uze kumva inkona nkubita no misetse Jumlah ini nak kau tanam aja muka. Nanti segannya ni bino. Nampak aku tanam si cendol. Nanti do. Kebana aku kau ni nak kau nak nak aku ambar. Uku aku kau tu. Uku aku tak tahu. Cenang kat sini kat tahu kau. Nanti aja masih dalam. Nanti aku kurjin zara. Nampak jauh. Nampak ni dia kuruk. Nerus. Isau. Bitter jauh. Nimeza. Kusha kuru kure banaru mugiye gu. Nimese. Uyu wanje kada koma buri yaherereye. Yase waone. Mama. Papa yaje. Ngiki ni gitiyo najanye ni cyo nagaruye. Narese gitiyo. Babyanze ariko ibiki umuntu wa ngaho ugenda ntazani haho abazi ko abana barya iki Njye bajya kwibana none ndaka bazabica ngeze ku mbaraga Yesu we Ya dufira ha nta Ubuje gato ko kwaje yandi badufata Bana bari buje mu mfashi so yananiye iyi Murorere mu abana bisi Uzashaka abandi bagoje gushaka njye uzambire mu Abana bangi zara yabije nawe bazumbira ngo utage iki Ibyo zandi cyangwa Uwo ni nyakwihamba Nacyo kiri umugabo Uvikane Misetse Nimba ushaka kumenya umunyu cyangwa impamvu tuzajya kuri hoteli ni bibi haba. Kuri hoteli nzahajyana yiki ariko mana yanjye urushaka nashatse we. Yesu. Misetse. Uri ikigoryi umugore agusohora mu nzu wubatse. Ariko sinkubwira ko nahuritse. Nicyo cya kibazo ariko ndagikemura ndakigaho. Ntabwo nahora mba mwisi mbabaza gute. Ndabyigaho. Bina bintu ngomba kubyigaho kuko nta kuntu nazabishobora. Ibintu byo kugomya ndataha umugore ntazanye ni dendo rusisake aramundagura uzi ngo majya nkubita nijoro iyo naje nta kintu mfite ni kibazo biragaragara ntuje unamurara n'imbere kabisa agushyira inyuma ku kibambazi urabivugura bizi nyandara none imbaragaza cyangwa kunjira mu cyumba ntabwo uzi ngo umare kura wazagiye ukamujyaho arahuri ni kabwe twashatse weho wararumbije none se uburagiye Cerita-cerita jangan hari ini, mana saya ura? Jangan sebab si
tujye kurarana rekareka umugono ho nange yanyica nuko nyine nawe ubusa nyine mbere tubanye undenze hara ku rugo tu ndagukurikira yahangana umugore none ho umugore sinamukira sinamukira gutya ipanga gutya none byanze byanjira ku ijosi ibyo biryo ubusa ibyo biryo byanze ariko ahubwa ruba ahubwo fasha buryo ngende ahubwo nanye gutyo ngubwo wenda gutyo ngari gutekereza ati uwo mugabo yafatishije ibyo zazana imbaho zo gukora isanduku ngo akagende ugiye gukora ikabati se ugenda nta bindi bindi reka ndengeye nyine usigara n'intamba ngenda wita kuri ibyo ugenda ari nyuma y'igipangu uzabishobora so gushaka nashatse nashatse nkubwo I'm going to go to the house. Kaneta hiri wasanga ubucyana ryamye ndarara ku rubaraza. Ariko wonde kugira nikire mu rara ruko munda bigenzi. Haragatekereza mu ngo. Ngiye kwisaza nibwo ndi burwinjiremo. Niyanga ndamukubita ikintu mite nkora ka kantu natekereje. Kuko ari abagabo numva inyama zabo ari inyamiwe. Reka nze ngende. Turi foto. Sasa bibare banje byo birande. Kuri buzutu bwa ubutereka hari. Uzguda tumarubora nabwo hakaza masi. Bibara kureba na leta. Uzgo mugizi harimo acide, harimo umwato ajangu menebe. Yesu we. Yo kandi zina ry'Imana buri kumbagamira pe. Yeje. Ariko ndatekereza. Ibintu ngiye kugutuma. Ubizana. Yanu nzaniro badakoje ihuti nzina ry'Imana to rabeshya ndabirangiza rabeshya ndabirangiza wa Yanu nzaniro mupango.
ngubu ngiye kwiyahura ni yahura inkoresheje ibaso yuzuye amazi ariko kuntu njya mbono cyo nyene umuntu arayakaraba kumva meze nabi cyane ni nyihuramo akwiyanando havu kose muresha umupanga kira cyana cyagiraga gutya nkumva byonyine ndapfuye none ubundi yica akuye nta no gutyaye naho nubugiye ha serero hano nuko mfite urutwe rumeze nk'ikibindi sinarushyiramo hano ngo rugwiremo yesu we ni gatoya ubu wabikora n'iki cyuma ubu wabikora koko Walahi none ndi wanasamba ye baba we none nibaze nkizeho hano abyo usini ntemye ba mubugiya ariko none haka ko aho kugira mpave ntabirangije ndabirangiza kama mbaya mbaya ngiye kubikora ngiye kubikora suko none ho kimeze Kwa lao, uzi mganzuro, kabila mpangu njia kubikula njirisi. No, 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 no.